Twongere tugwane mu byano, tubasuhuze, tubahe ikaze kuri Byose Niyo TV. Njye ndi intatiriza bahigiye ku mpiga, abanzi banziye nkabaziringa mu nzira, izo narose zikaba impamo, impano y'Imana ntizira amagambo, abagambanyi barunduka ikiganje. Diyemi bayingana ubasuhuza. Ku ipaji yacu ibinyabuzima, uyu munsi abasangirangendo badusabye ko twaganira ku mutima. Urugingo rwitwa umutima ni inyama igizwe n'ibyumba bine, ikaba ifite ishusho y'igipfunsi. Iyi nyama iherereye mu gituza hagati ugana ku ibere ry'ibumoso, hagati y'ibihaha byombi, ariko usa n'ubyiga cyane igihaha cy'ibumoso. Iyi nyama y'ingirakamaro mu mubiri wacu rero ipima santimetero 12 z'uburebure, santimetero 8 z'ubugari na santimetero 6 z'umubyimba. None se nshuti bavandimwe, mwari muzi ko umutima w'umugore n'umutima w'umugabo burya ngo bitangana? Ubushakashatsi bwakozwe buvuga ko umutima w'umugore upima hagati ya garama 250 na garama 300, naho umutima w'umugabo ugapima hagati ya garama 300 na garama 350. Bavandimwe, munyemerere noneho hano dufatanye turebe akamaro k'iyi nyama yitwa umutima mu mubiri wacu. Akamaro ka mbere ni ukohereza amaraso meza arimo ogisijene mu ngingo zose z'umubiri wacu. Akamaro ka kabiri ni ukwakira amaraso yanduye no kuyacisha mu bihaha bikayayungurura neza ngo umubiri wongere uyakoreshe. Akamaro ka gatatu ni ukuringaniza umuvuduko w'amaraso. Akamaro ka kane ni ukugenzura umuvuduko w'amaraso mu guhindura gutera k'umutima. Naho akamaro ka gatanu ni ugutanga intungamubiri zoherezwa mu ngingo z'umubiri ngo tubeho. None se bavandimwe, ntimwakwibaza ngo ni gute twasigasira umutima wacu? Icya mbere dukwiye gukora ni ukurya indyo yuzuye, hibandwa ku mboga n'imbuto, burya ngo ni ingenzi. Icya kabiri ni ugukora imyitozo ngororamubiri nibura iminota 30 buri munsi. Hano twatanga urugero rw'imyitozo ngororamubiri: kwiruka, koga mu mazi menshi nk'inyanja, ikiyaga n'inzuzi, guterura ibyuma, kwasa inkwi, kujya muri jimu, kunyonga igare, guterera umusozi, gusimbuka urukiramende n'ibindi byose bituma umubiri wacu unyeganyega. Icya gatatu ni ukwirinda kunywa inzoga nyinshi ndetse n'itabi, yemwe n'imyotsi y'ubwoko bwose, harimo n'iyo mu ziko, mu nganda, itangwa n'ibinyabiziga bifite moteri n'iyo ku mbabura nayo ni mibi. Icya kane ni ukugirana ubucuti n'udusimba nk'imbwa, injangwe, mukajya mukina, burya ngo ni ingenzi, bituma umutima wacu utera neza. Icya gatanu ni ugukina no gukirigita abana, burya ngo kumwe ukina ugakirigita abana, umwe baba baseka, burya ngo umutima wacu ngo utera neza cyane. Icya gatandatu ni icyo bita igitwenge cy'urumenesha, ugaseka nta mususu, ugaseka nta rutangira, burya ngo ni byiza cyane, bituma umutima utera neza. Icya karindwi ni ugusinzira bihagije, hano bavuga nibura ko ugomba gusinzira amasaha 7 kugeza ku 8 mu ijoro, no kugabanya igihe tumarana n'ibikoresho koranabuhanga nka telefoni na mudasobwa, ngo ni bibi cyane, bituma umutima wacu utera nabi. Icya munani ni ukwirinda umunaniro ukabije, umujinya n'agahinda gakabije, ukirebera udukuru dusekeje. Bizarinda umutima wawe kwangirika. Icya cyenda ngo ni ukwitwara bya cyana. Hano kwitwara bya cyana bavuga ni nka ba bantu bajya bikuza, ugasanga aranga kuba yakora siporo, aranga kuba yakina, ngo biriya ni iby'abana. Hano rero batugira inama yo kwitwara bya cyana, ngo ni ingenzi cyane burya ku buzima bw'umutima wacu. Icya 10 ni ugukora urukundo rw'abashakanye. Burya imibonano mpuzabitsina ngo ituma mu mubiri wacu havuburwa imisemburo y'ibyishimo n'akanyamuneza, umutima ugatera neza cyane. Icya 11 ni ukugabanya ingano y'umunyu turya. Burya mu munyu habamo ikinyabutabire bita sodium gituma umutima utera cyane. Icya 12 ni ukugabanya kurya ibiryo byakorewe mu nganda birimo ibinure. Hano twavuga nka mayoneze na za Blue Band. Icya 13, dukwiye kwitoza kubyina no gukora yoga, ngo ni ingenzi cyane, burya nabyo bituma umutima wacu utera neza. Icya 14 ni ukurya shokora yirabura, ngo ituma amaraso atembera neza, bityo umutima wacu ukagira ubuzima bwiza. Icya 15 ni ukunywa icyayi kizwi ku izina rya green tea. Iki cyayi ngo ni cyiza cyane, gituma amaraso atembera neza mu mubiri, bityo umutima wacu ugatera neza. Ngaho murakoze, muhorane Imana, murakarambira kubona ibyiza gusa, ni ah'ejo.